ibirari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvions donc pas la payer. Roza Kabuye bitaba ibyo tugatangira kuboyikota produits z'Abafaransa muri East Africa. Rwagati mu ntambara ya kabiri y'isi, ibirwa bya Philippines cyari igice cy'ubutaka cyahinduwe intara ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibarizwa hakurya y'iyindi nkombe y'inyanja nk'uko babyita. Habarizwaga ibihumbi byinshi cyane by'ingabo z'Abanyamerika. Byari n'ibirindiro bimwe mu bihambaye bahagurukiragamo berekeza mu bindi bice byaberagamo intambara, imirwano ndetse n'ahandi mu bikorwa byabo bitandukanye. Na nyuma ya tariki 7 Ukuboza mu 1941 ubwo Abayapani bagabaga ibitero bihambaye byanagarutsweho mu mateka yose y'isi ku birindiro by'Abanyamerika bya Pearl Harbor, ibirindiro by'amato rutura y'intambara ashyirwa hamwe akaba nk'ikirwa ari nayahagurukiraho kenshi indege n'ibindi mu nyanja. Ubwami bw'abami bw'Abayapani bwari bukigambiriye n'ubundi kandi bukomeje inzozi zabwo mu rugamba rwo kwagura cyane ubuhangange bwabo mu bice byose by'isi, ari nako bunigarurira ubutaka bw'ahandi cyane cyane bahereye mu bice bya Aziya byari bibegereye ibice babarizwamo nabo. Nta kabuza rero birumvikana ibirwa bya Philippines ni igice nacyo cyari ku rutonde rw'ahagombaga gushozwa intambara n'aba Bayapani no kuhagenzura. Noneho ku itariki 8 mu Kuboza 1941 Abayapani niko babigenje, noneho bagaba ibitero byabo kuri Philippines babitangiza bava muri Formosa ubu ngubu ni Taiwan. N'amato y'intambara bari bifashishije ubutaka n'ikirere babanza kubikwepa cyane, ariko ko harimo n'intera y'amazi magari uvuye mu Buyapani ugera muri Philippines. Kuri iyi ngingo Abayapani ni ibihe bari bafite amayera akomeye cyane bifashishaga mu rugamba ahantu hatandukanye, by'umwihariko muri iyi ntambara ya kabiri y'isi. Harimo nko gukoresha abasirikare babo bake cyane bagahabwa ubushobozi bwose bukomeye bw'isenya bashoboraga kubona, ndetse ubwo bakagambirira gushegesha bidasanzwe ibikorwa remezo byose by'ingabo barwana kugeza izo ngizo urugamba ruzinaniye, niyo zaba nyinshi zifite n'ibikoresho byose bihambaye by'isi yose bisumba kure cyane byabo. Abayapani kuri iyi ngingo bari bihariye mu bihe by'intambara ya kabiri y'isi, ni ihame bashyize imbere. Icyo gihe rero ingabo za mbere z'Abayapani zakandagije ubwo ibirenge byazo muri Philippines hagati ya tariki 8 n'itariki 20 mu 1941. Abagenda barushaho kwisukiranya umunsi ku wundi, baba benshi nabo aha mu birwa bya Philippines. Ingabo z'Abanyamerika b'Abayapani bahasanze zari nyinshi cyane mu mubare, ariko benshi muri bo nanone ari abasore bakiri bato mu myaka, bari bakimara kwinjizwa mu gisirikare ku bwinshi bafite n'ubunararibonye buto cyane mu by'intambara n'imirwano. Abo nibo bari barenze Philippines ny'Amerika nk'uko ibi birwa byari byarahinduwe ari indi ntara ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abayapani bahanganye nabo mu gihe hafi cy'ukwezi kose barabashushubikana cyane mu bice by'amajyaruguru y'ibi birwa bya Philippines. Abanyamerika hangaha mu bitero by'ubusubirizo by'Abayapani nabo bakomeje guhunga bayabangira ingata, bagenda bose bakomeza gusunikana kugeza birundiye mu gace k'uruhererekane rw'utundi turwa duto twa Bataan. Mu ntambara ya kabiri y'isi Abayapani bazamukanaga umuvuduko ukomeye cyane. Ubukana bw'isasu ryabo ngo bwahabije bitangaje abasirikare b'Abanyamerika babigarutseho kenshi, maze ahubwo Abayapani nabo babonye biri kuborohera cyane kurusha uko bakekaga ko Abanyamerika baza guhangana nabo bidasanzwe. Bahita bafata undi mwanzuro, bafungura indi mirongo y'urugamba ngo babikore bwangu, bikorerwe rimwe birukane byihuse muri Philippines Abanyamerika aba ari bo bahagenzura. Nuko rero Abayapani bahise batera noneho Borneo na Indonesia. Mu kuhashyira izindi ngufu Abanyamerika noneho barimo bashushubikana muri Philippines, bibwira ko Abayapani bahugiye aho ngaho mu bindi birwa gusa bya Borneo na Indonesia. Bahitamo noneho Abanyamerika nabo kwisuganya ngo bihagarareho mu bundi buryo budasanzwe, ahubwo ibyo ngibyo biza kubyara umusaruro w'ikinyuranyo baba bikozeho. Ibyago bidasanzwe ni uko nguko byari bigiye kubagendekera muri ibi birwa bya Philippines, aho ibice binini ubwo ngubwo byagenzurwaga n'Abayapani. Ibyo kuvuga noneho ko batajya batsindwa mu ntambara byagaragaye neza ko yari PR cyangwa se uburyo bwo kwivuga neza gusa no kwivugira, kuko Abayapani hangaha noneho bahise bica benshi muri bo kandi bafata mpiri abasirikare b'Abanyamerika babarirwa mu bihumbi 23. Ibihumbi 23 by'abasirikare bose ako kanya bagirwa imfungwa z'intambara. Urumva icyo bivuga neza kumanikisha amaboko abasirikare ibihumbi 23 bagatabwa muri yombi ubwongo bw'ikiba cyabaye. Ni mu gihe Abanyamerika babarizwaga aho ngaho nyine muri Philippines muri iyo ntambara bose hamwe bari ibihumbi 100. Abayapani bashushubikanye bikomeye Abanyamerika barahunga ababishoboye nyine muri bo mu buryo bw'intambara n'igisirikare, ni situation yitwa sauve qui peut cyangwa débandade générale.
ubwo icyo gihe urugamba ruba runaniranye neza hagakurikiraho gukizwa n'amaguru. Icyo gihe bihinduka kavuyo, nta generali cyangwa soldat, nta mabwiriza yandi ayo ariyo yose na make abakurikizwa, buri wese aho ngahakizwa nayo yameze amaguru ukwe. Nicyo cyabaye icyo gihe ku basirikare b'abanyamerika. Abayapani babahabiriza bidasanzwe icyo gihe mu birwa bya Philippines. Generali w'umunyabigwi bidasanzwe ubundi mu mateka y'igisirikare mw'isi, Douglas MacArthur, niwe wari uyoboye intambara ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahangaha muri Philippines. Yahise yabangira ingata nawe afumyamo ahungira muri Australia. Hagati aho ngaho abasirikare b'abanyamerika 23,000 bose bari bamaze gufatwa mpiri. Ryari itangiriro kuri bo ryo kumererwa nabi bidasanzwe n'ibyago bikomeye. Abayapani iby'amasezerano ngo POWs, imfungwa z'intambara ngo uburyo ziba zikwiye kugenzwa, byo gusigasirwa n'ubuzima bwazo ndetse n'ibindi, ibyo ntabwo abayapani bari kubikozwa habe na gato. Bamwe muri aba basirikare b'abanyamerika bari bamaze gufata bugwate inzara n'amenyo, babi baranduje inyundo, abandi babasikengasiriza amavi mwica rubozo ntagereranywa mbere yo kurasa bamwe muri bo. Abandi muri aba basirikare b'abanyamerika babanyujije inzira ndende cyane z'amashyamba y'inzitane, bamwe bicwa no kuruha no gukomereka mu rugendo rurerure cyane, babashushubikana n'imbunda, uruha bakurasa bakujugunya aho ngaho. Ibirengeye ku bandi muri aba basirikare b'abanyamerika byahindutse imyase, kuva muri Philippines baca mu turwa duto dusohoka ayo mashyamba tugeza ku nkombe za Taiwan, bakongera nanone kubapakira amato babatsindagiragamo nk'ifu hafi aho ngaho. Kimwe nuko abacakara b'abirabura bagenzwaga muri Atlantika bavanwa muri Afrika berekezwa muri Amerika ya ruguru mu bucakara bw'inzuri n'ubuhinzi bw'ipamba, isukari, itabi, icyayi, indigo ndetse n'ibindi. Uko ayo mato yabatwaraga ababirabura b'abacakara, nuko nguko abayapani nabo bagenjeje izi mfungwa z'abasirikare b'abanyamerika baberekeza iwabo mu Buyapani. Ubwo baciye mu tundi turwana n'ubundi babakurubana bakahuranya amashyamba y'inzitane mu rugendo rurerure cyane kugera ku byambu, kugeza babagejeje iwabo mu gihugu izuba rirasiramo, nk'uko batasibye guhimba ubwami bwabo bw'agatangaza kuva mu myaka isaga 1500 yashize. Ubu buryo ingabo z'abayapani zatunzemo imfungwa z'abasirikare b'abanyamerika bafashwe bugwate bwagarutsweho cyane byihariye mu bindi byinshi byabaye mu ntambara ya kabiri y'isi, ku buryo aya mato yaje no kwamamara ryo yitwa Hell Ships, inkuge z'ukuzimu. Ku rundi ruhande mu buryo butangaje kandi bwisubiramo kenshi, hari ubwo amateka aseka abantu akabihorera gusa, ku buryo ibihe bibasha kubahema mu buryarya bwabyo nabwo bwihariye. Ibihe aha abasirikare b'abazungu b'abanyamerika bironda ruhu ntagereranywa muri iyo myaka, ku buryo ryageraga no mu gisirikare cyabo, igisirikare cy'igihugu kimwe, badashobora no kwivanga na rimwe na bagenzi babo birabura. Benshi muri aba ari abazungu b'ubuzungu ntagereranywa mu myumvire yabo, bafite n'ubundi bitekerezo by'ubuhezanguni n'ubutagondwa ngo bushingira ku buhangange baba bafite muri byose hejuru y'abirabura. Abo bumvaga n'ubundi nk'abirabura, abo ngaba ari abantu bagomba gukomeza n'ubundi kuba abacakara babo. Abo nyine rero ibihumbi byinshi niba abayapani bari bamaze gucakira. Aho rero nabo babagenje uko babyumva, birangira babahinduye nabo abacakara, bakoreshwa gahato bahagarikiwe n'imbunda, uruha gato bakurasa. Buri gitondo basohorwa boshya amatungo yahuwe avanwa mu biraro, nabo bakurubanwaga babavana mu myobo n'inzitiro z'ibyuma bafungiranwagamo ako kanya mu kazi k'ingufu zihambaye, harimo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu birombe, kimwe n'akazi k'ibyuya n'ingufu mu nganda zabo. Abayapani babigirijeho nkana bidasanzwe. Birazwi byose uko intambara ya kabiri y'isi yarangiye n'ubundi uruhande rw'abanyamerika rutsinze, ariko nanone ntabwo byagize abo bicika ngo tuyoberwe uburyo abayapani nabo batasibye guha abanyamerika amasomo ya gisirikare inshuro zitari nke nyinshi, aho bacakiraniye hose ku butaka muri iyo ntambara, kimwe no mu kirere. Naho byagira kandi ku muco wo kutagamburuzwa na gato n'ubutwari, gushyira mu bikorwa inshingano no kwiyanga burundu mu gihe nakavumbuweho ubugwari butari bumwitezweho, ni ikintu gisanzwe kiranga abayapani cyane mu mico yabo. Kubashyigura mu Rwanda birazwi neza ko ari ikintu kidasanzwe, kugeza ubwo ubwabo umuyapani yagira gutya akitera inkota mu bwiyahuzi bwitwa harakiri, akifunguza indi nkota ubwe, cyangwa akenda umushyo akica urutoki cyangwa se n'intoki n'ikiganza cyose yakivanaho mu gihe yihana ubwe hari ibyo atakoze uko bisabwa, yarenze ku masezerano ndetse n'ibindi. N'urupfu kuri bo iyo umuntu atsinzwe. Si n'iby'intambara gusa, umubyeyi ashobora gukena agasekwa aho kwakira isoni, akiyahura atyo bijyana n'umuco wabo. Nuko rero kenshi intsinzi nayo igomba guhuzwa n'umuco wabo w'abayapani uko byamera kose. Iki abanyamerika barakizi, banacakiranye nacyo nyine, kugeza none abayapani banatangije ibikorwa by'ubukamikaze, kwiyahura nyako, ku buryo umupilote umwe w'umuyapani yemeraga agasezera umuryango n'igihugu ku mugaragaro nawe akubahwa, ariko ubu ngubu akinjira mu ndege ye yoherejwe nawe yacunze neza, hababaza umwanzi aho ariho. Aho ngaho
akagenda gahombya abanyamerika muri iyo ntambara haba mu buryo bw'ibikoresho n'umubare munini w'ingabo zigomba kwicwa, uwo akabiyahuramo n'indege akayisandariza aho ngaho nyine. Ahubwo ugira se ngo abanyamerika mu ntambara ya kabiri y'isi bari kwikura bati imbere y'aba bayapani iyo badafata umwanzuro ugayitse wo kubarimbuza intwaro z'ubumara, ndetse biturutse no ku buryo bari barabazengereje bidasanzwe, ahubwo nkaho bidahagije kurasa no kubona ingaruka kirimbuzi za bomba atomike ya mbere Little Boy basutse kuri Hiroshima mu Buyapani ku itariki 6 Kanama 1945, ariko ntibashirwe batoya. Bugacya gatatu bongera gusubirayo, noneho bagambiriye umujyi wa Nagasaki, naho bakahaturikiriza indi bise Fatman, utuzina wafata nk'utw'amashyengo ariko apfungitse ishyano. Ni icyaha abanyamerika bonyine bakoze kugeza ubu ngubu, nta wundi urabisubiramo na rimwe kurwanisha intwaro z'ubumara bw'ikigero cy'izi nucleaire z'ibisasu atomike. Uvanyeho rero n'icyafashwe nk'igitonyanga wenda cya nyuma cyo kugaba ibitero kunguku ku bayapani, ubwo kikaba bya bitero bya Pearl Harbor byakozwe n'indege z'abakamikaze b'abayapani. Uku gutsindwa muri Philippines ku ruhande rw'abanyamerika kwari abashegeshe bikaze, bahatakariza icyizere, bahatakariza ingabo ibihumbi, abandi bagirwa imfungwa n'abayapani gutyo mu maso yose y'isi. Kurwana nabo bijyanye n'amategeko yo gukora intambara no kwigengesera, ku buryo habaho ko ibyo buri ruhande rufite n'ubundi rwabura kubyitabaza. Abanyamerika ibyo ngibyo byarabananiye, bari babibonye neza ko indi mirwanire yose ishoboka kuza kwivana imbere y'abayapani bitari kuborohera na busa. Byaragatoki ku kandi aho hari mu 1942 ari nako General Douglas MacArthur mu buhungiro yasunikaga ibintu rwose byihuse ngo asubireyo ajye guhora. Yahavuye nyamara ahunze, ariko asigavuze, yaravuze ati I shall return, nzagaruka. Ni interuro guhera ubwo yamamaye cyane, n'ubu igisubirwamo hatekerezwa ku gisebo, ariko nanone n'umujinya udasanzwe yagize ati nzagaruka. General Douglas MacArthur mu 1944 n'ubundi yaragarutse koko, ayobora intambara yongera kwisubiza Philippines. Nanone ikiganza n'agatoki mu kirere ati narabibabwiye ko nzagaruka, none naje. Ni interuro n'ubu bisa yahindutse umugani kubagiye nabi, abashushubikanywe batabishakaga ahariho hose kandi mu buryo butandukanye. Birumvikana ntabwo ari mu ntambara gusa, hose mu gihe baba bifuza nabo kuzihorera aho ngaho nyene, n'ubundi ntabwo basiba kugira bati ndaha ngaha hafi aha ngaha ntabwo nshizwe. I shall return, uko biri kose mu ntegereze gusa nzagaruka. General MacArthur mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaje guhindurwa noneho Field Marshal hafi n'umwami wa Philippines, uretse ko aho byari bicyoroshye Ubuyapani bwo yayoboye intambara maze arabutegeka byeruye, asimbura umwami w'abami waho bakibwigarurira intambara irangiye. N'umwe mu bagenerali bane bonyine bari bageze kuri iryo petu bwaryo mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akanaba we wenyine gusa wiswe Field Marshal n'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko ibyo ngibyo byo yabyemerewe nawe ku buyobozi bukuru bw'ingabo zo muri Philippines gusa, atari za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. General cyangwa kurenga aho ngaho ngo Field Marshal ngo Marshal na amakamba n'intera cyangwa se amapeti hafi bidashoboka kugerwaho rwose n'uwari we wese mu ngabo zabo. Ntabwo ari nk'ahandi benshi banabyiyambika, ahubwo mu rwamenyo ntagereranywa abandi batabura kubakwe n'abatego ko General na Marshal muri Zaire na Uganda ndetse n'ahandi za Centrafrica birabasetsa. Nyuma rero y'insenzi zitabarika mu ntambara ya kabiri y'isi n'ubuhanga budasanzwe ku buyobozi bw'ingabo n'urugamba, biranashoboka ahubwo kuri benshi bigashoboka cyane ko nta musirikare n'umwe w'ibigwi n'ibyubahiro bidasanzwe wundi waba yarageze no kuri kimwe cya kabiri cye cya General Douglas MacArthur mu myaka ishobora no kubarirwa hafi mu kinyagihumbi cyose ishize. Yabaye umugaba mukuru w'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu myaka y'1930, ayobora ibice by'amajyepfo ashyira uburengerazuba bwa Pasifika mu ntambara ya kabiri y'isi, yigarurira Ubuyapani aryo, ndetse aza no kuba ari uyobora ingabo zahurijwe hamwe z'amahanga zirwana mu izina ry'umuryango w'abibumbye l'ONU mu ntambara ya Korea kuva mu 1950 kugeza mu 1953 ku giti cye. General Douglas MacArthur mu mateka yose y'ubuhangange bwa gisirikare mw'isi, izina rye ndetse n'ibikorwa bye harebwa umwe ku wundi mu basirikare b'isi yose ari imbere cyane ku rutonde rw'ababaye indashyikirwa mu gisirikare n'intambara. Ariko nanone nyine ku ngingo y'iki kiganiro ni nawe ishyano ryagwiriyeho, ni nawe ishyano ryo gutsindwa nako kuza imbere kuri imbere rwose mu nshuro zitari nyinshi byashyikiye ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwagereyeho ubwo yaraziyoboye nyine ahangaha muri Philippines icyo gihe twagarutseho.
ibitangaza yakoze nabyo byiyongera kuri byinshi n'uburyo nanone yavuze ko azagaruka koko amaze gukubitwa inshuro nyuma kongera kugaragara aho nyine neza yabivugiye amaze kuhagaruka koko no kongera kwisubiza Philippines. Ariko uko biri kose ni urugamba rumwe rw'intambara ya kabiri y'isi, nyamara aho ngaho ku nshuro ya mbere nyine abayapani barabatsinze bikomeye cyane, kandi n'ubundi ntibyari birangiriye aho ngaho. Ntabwo abayapani baboroheye, byasabye ko bagambirira kuba rimbuza intwaro kirimbuzi kugeza babapfukamishije. Ubuyapani buhindura indahiro intambara. Ese nkawe ukura hehe icyizere cyo gufata telefone cyangwa computer agaciro hejuru ya miliyoni y'amafaranga wowe ukayigabiza naka ngo arimo arayigukorera ifite ikibazo runaka? Nje nawe turabizi neza ko abatari bake rupiga babihuhura, ahubwo nyamara i Kigali wakabigenje utya. Hari ikibazo ufitanye n'imikorere cyangwa ibikoreshereze ya Mac computer, iPhone cyangwa iPad, reka gushakisha no gushidikanya gushobora no kutakugwa neza. Ugana inzobere iFix Technology Limited maze icyo witaga ikibazo tugikemure mu masegonda nkayo bifata guhumbya. Mac computers, iPhones na iPads, ibikoresho dufite mu bunararibonye ku mpamvu ebyiri. Turabikora mu gihe bifite ibibazo, kongeraho ko tunabicuruza kuva kera cyane. Niba rero ushaka gukoresha cyangwa se kugura Mac, iPhone cyangwa iPad ndetse n'ikindi gikoresho cya Apple icyo ari cyo cyose, iFix Technology Limited turahari. Tubarizwa muri Atene Building etage ya 2 mu cyumba 51. Duhamagare kandi kuri 07 88 44 21 27 cyangwa kuri 07 88 44 2063 tugufashe mu cyizere, ubunyamwuga n'ubunyangamugayo dusanganywe. iFix Technology Limited, we are Apple devices experts.